Jihadi Bizimana, nyuma yaho nyuma y'igihe kitari gitoya harimo kuburana ku mpande zitandukanye uburyo shampiyona yanyu igomba gusozwa. Bamwe bakavuga ko hari abagomba kumanuka, abandi bati hari abagomba kuzamuka, muri make ntibyumvikanwaho. Haje gufatwa icyemezo yuko ekipe na ubarizwamo ya Beveren ihama mu cyiciro cya mbere. Mwebwe mwabyakiriye gute nka ekipe muri rusange? Murakoze. Nk'uko mwari mubivuze, nibyo koko habanje kubaho ikintu gisa nk'impaka nyinshi, kuko no kugeza mbere y'uko uyu munsi bafata icyemezo cy'uko tugomba kuguma mu cyiciro cya mbere, ubundi twari turi mu cyiciro cya kabiri nk'uko GPR Pro League yari yarabitangaje. Nyuma yaho haje impaka nyinshi, navuga ngo urukiko rukuru rushinzwe ibya siporo rwari rwatangaje yuko tutagomba kumanuka. Urebye nibyo bisa nkaho byakurikijwe, kuko rusa nkaho rwo rubayobora. Urebye muri rusange ekipe, abakinnyi muri rusange, twabyakiriye neza, kuko n'ubundi twumvaga yuko dusa nkaho twari twarenganyijwe, ari na mpamvu ekipe yari yagiye mu mategeko. Ubwo rero byarangiye bigaragaye yuko amategeko ekipe yari yagiyemo byari bifite ishingiro. Murakoze. Ese nka ekipe yanyu nyuma y'imyitegure murimo yose n'ubundi nyuma ya COVID-19, mwarimu ufite icyo cyizere ko biri bushoboke, cyangwa mwateguraga impande ebyiri, ndavuga icya mbere cyangwa icya kabiri? Murakoze. Urebye icyizere mbere y'uko ruriya rukiko nakubwiye rukuru rutangaza yuko federasiyo itemerewe kutumanura, navuga yuko mbere y'aho ngaho icyizere cyari gike cyane. Icyizere cyari nka 1% mu by'ukuri yuko twakina icyiciro cya mbere. Urebye abantu bose bari bamaze gusa nkaho bamaze kwakira ko turi mu cyiciro cya kabiri, ariko hategerejwe iyo chance imwe yari isigaye yuko urwo rukiko rwo rwari rusigaje kudesida. Iyo rudesida yuko tujya mu cyiciro cya kabiri, ubwo byari kuba birangiye, ariko rukimara kudesida yuko batemerewe kutumanura, ibintu byahise nkaho bisa nkaho bihindutse bihita bisubira kuri zeru. Icyizere gisa nkaho kinagarutse. Dukomeza gukora imyitozo nyine, ubona yuko turi kwitegura nyine nka ekipe, bishoboka ko yakina icyiciro cya mbere cyangwa se wenda byanashoboka igakina icyiciro cya kabiri, ariko icyo gihe byari bisa nkaho biri 50-50, kuko urwo rukiko ibyo rwari rwavuze byagombaga guhabwa agaciro kuko ari rwo rusa nkaho ruri hejuru, ari nako byarangiye. Rero ekipe yacu itsinze urwo rubanza. Murakoze. Ndasoreza ku kibazo kigira giti, kuri wowe by'umwihariko wari witeguye gute? Ndavuga bitewe n'umwanzuro uri bufatwe. Iyo baza gufata ko mumanuka mu cya kabiri, wari kuba ubyiteguye gute? Cyangwa nyuma y'aho bafashe ko muhama mu cyiciro cya mbere, ubyiteguye gute? Cyangwa n'izindi ngamba wiyumvagamo ni izihe wazidusangiza? Urakoze cyane. Urumva mu by'ukuri nta mukinnyi n'umwe wifuza kuba yamanuka mu cyiciro kimwe ngo ajye mu kindi cyo hasi. Waba uri mu cyiciro cya mbere ukajya mu cyiciro cya kabiri, cyangwa se waba uri mu cyiciro cya kabiri ukajya mu cyiciro cya gatatu, nta mukinnyi numva wabyishimira. Gusa kuri njyewe mentally navuga yuko nari ndi strong, numva yuko ibintu byose bishoboka, ibyo batangaza byose ngomba kugerageza kubyakira, bitewe n'uko niko kazi kanjye.
nta yindi shusho nari kuba mfite. Iyo bavuga ko tugiye mu cyiciro cya kabiri, nagomba kubyakira nkaba ndi tayari kubyakira, kuko niko kazi kacu dukora. Rimwe bigenda neza, ikindi gihe ntibigende neza, ariko turashima Imana yuko byaciyemo bikagenda neza, kuko no ku ma reputation yacu numva yuko bitari kuba ari ikintu cyiza kuba hazamo kuba umukinnyi yaramanuye ekipe. So numva muri rusange ari ibyo ngibyo. Ku ruhande rwanjye numvaga yuko kuguma mu cyiciro cya mbere ni byiza, ariko iyo ekipe imanuka nabyo umuntu yagomba kubyakira. Ariko n'ubundi haba hari no gushakishwa andi ma opsiyo yandi. Murakoze.